Muri iFix tugurisha kandi tugakora ibikoresho byose bya Apple. Turi abafatanya bikorwa ba Positivo dutanga stage ku babyifuza. Tunagutumiriza hanze ibikoresho byose bya electronique. Duhamagara kuri izi nomero maze tugufashe. Oi dusanga ku kabari twakubwiraga. Ubundi bibazo bikemu. Sivyo? Owe, akweza kawari kutiri kumbira mwanangu kazi. Eh? Urongira kuryaho urazishure rufite amafaranga. Tereka niyo hasi. Tereka hasi mugi, tereka hasi. Wasuye kamari nina. Urayirya urayishyura. Ndakubwira ngo urayirya urayishyura. Imamo y'Imana. Dore niba mubeshya aka kajya. Ubwonko bwanjye bwayakiriye igifu cyakomye amashyi. Cyangwa ngo karate. Igifu cyanjye cyari cyakomye amashyi kikubiye ati karibu. Nuwe uri mu genda aho ngaho. Ako rusuye ufite amafaranga wenyine kucyungira. Wayishyize mu kanwa. Yego. Pakuyimu. Ngaho mbere ibyo bintu by'imishinga yo kongera gushinga akabari. Ngaho mbyibuka. Nina nabyibaze. Ngira. Niba mfite umushinga wo kuntwara Arsenal yakina Champions League. Maze. Kwebwe nk'Abanyarwanda tukungukira muri Visit Rwanda. Nanjye si ibyo na byo ni njye ubibwira. Nta yindi business twashinga muri aya mafaranga. Nakubwiye yuko njyewe nyogokuru wanjye yapfuye sibyo baduhaye amafaranga yo kugira ngo tumushyingure ntabwo nshaka ko tumushyingure ibintu bihenze ndashaka ko dupyeta gusa ndukwambwiye ngo tuzamushyira muki mu kirabo muramwira ngo irembo rya rusange rirahenda ranuzere urutoki kandi rutagikoreshwa ariko nawe gusobanuye ko batwemerera tukamushyinguramo icyumweru nyuma tukamusubirira igikuru ni uko abantu babona ko twashyinguwe mwandebe niko urahirya urayishyura ko nababwiye ko amafaranga nari nyazanye tukamuhe ko uwo mukecuru kujya ataza atapfuye mu cyumweru kiri imbere yuko bavugisha ubabwire ko tuje ijana ururimi rukuva mu kanwa ryawo nonsense uri inyangamugayo sibyo ndagusaba imbabazi ko iyanjye nayo maze mbere sibyo nta kibazo akirahire ntabwo ururimi rugira ikibazo ku mishinga irye singenda yo guhaye rusi wavugisha ukuri Serive! Mukobwa ari cyangwa akaragaho wowe wambaye ingofero y'umutuku ngwino hano akagangura tugiye kugenda sibyo duhagarare hano ku muhanda uwo mutipe ntiyari afite n'imodoka mbabarire nonsense sibyo niwe tujyanye gufata umurambo Sinshaka kuzana ni iby'ubusinzi ni umuhokere wanjye umbabarire nanone umenye ko turi kurya amafaranga yo gushyingura ngiye kuri inyuma ngabanye inzoga wishyura angahe bitatu wanjye yavuze ko turi kurya amafaranga y'umurambo ibihumbi bitatu se si byo murakoresheje iyo komande uze kuza mu kiriyo natwe uzi turazikiye urahazi ahantu hapfuye umukecuru hano hepfo oya hano nanjye ndi mu kazi ntabwo umuzi uriya mukecuru uzi ntabwo umuzi uwo mukecuru yapfuye kandi hano ndi mu kazi ndaguha bibiri magana ane iyi nawe iri aha ntabwo byakunda bibiri magana atanu korode ntabwo umuzi korode nta korode nzi ni benshi reba umugabo waguhaga rifuti ujya ku ishuri zigemerukira noneho mu ishuri ariko urabona rifuti kandi papa wa Rusine ntabwo ibintu mujye murekonesa ngo niba umuntu yakugirira neza muhe kode se tujye ku muhanda arampamagaye afite imodoka arabishyura sibyo tujye ku muhanda nta kibazo turamanutse turaje tugende wangu yaje
Ese undi mbwiye ngo kuri wapfuye no he wa undi wo hepfo andi hepfo se munsi y'igishanga uri aracyari kuvuga kandi wo munsi y'igishanga uri asazapfa abagome nabo bajye undi ari umwana mwiza mukira abana mukibazakire akoze wowe ibyo urabizi wowe ubizi ngengeze mbakire Kami mungi, minu mjo kushaka kujira shurukoni, narawi kubushire kubajiri. Oya Rusi, nyine mgiri? None se yapfuye ryari byagenze ute koko? Ashize iminsi apfuye, umuhungu twabuze amafaranga yo kumukura kwa muganga. Tugende se tujye kumukura kwa muganga. Oya, nakari ngombe. Nango bamudu. Isaba kwandikira gitifu umurenge. Ukabanza ukemeza ko umukecuru ari uwanyu. Utinze ibintu. Ubuse kuki mutambwiye kare koko? None. Bon frère. Ari ari umuntu dutegereje aragupfa gatera kandi kwa dufashe araturindiriye niba ufite 3500 wabiduha
ibyo rupfu twabireba. Nari amuseye mukunda. Abantu babagabo nkamwe mu ramafaranga yo kunywa icupa koko. Aya rumva don singine mushitos. Mubeses doyengine mushit. Kimwe kiguri cya tanu ikindi cya tanu n'agapeti umuvandimwe yamwe. Gire mushiti wawe afite arona mwaya. Nuko turugwa. Akwezesha waje bakakwishura. Nuko rero muze mwizemba izembesha. Nakugendera ukambwira ngo rusine ndambura. Ugiye kuzashira hamba. Kandi singanishura ko. Ah wangegira waje bakakwishura. Karanyiruka nkurayo ubwo giye kushyira amakosa kandi nangayihari ibitatu okay ngo shiramo code shiramo code ubukanyara twishuza gapete gashiraho nawe umwe eh se turaba tugumyano bese gato kwisha amwishye okay namwishye ndengejo ni 10,000 arayabemereye nakibaze ugende none reka nsubire mu kazi ubwo nze nkubure tubonane oya no hari kibazo se ndi mu kazi wegendera we mfrere mfrere wa Rusine sister wese bimeze neza arimeze asi sawa watestinze warumvishe Misawashan, rakachirakana shakanya nagakuri. Jawaka wise chesari kustawe shasi. Rusine yara mkiye. Ngo sista yara mkiye. Ngo kwa kuri munini ngo na ichinu shawai. Oh ya Rusi bai, bai. Ako wai mwere mwere nako vishina. Esu mba mubaz. Mba, uru njiza mwere chako nda. Mjivuga gachi kwa. Se Rusi? Ula shaku mkore vijaru. Ndewe. Shananya ni mbuba kabisa, aliko kakana kaga koga karagu kumbu ya wangu, nukure kwa mwana, mchichula wa mge, hmm? Mwana? Oya na, mba mwure nao. Nakarunga nyo mga naoguweka, ni mkuru. Mkuru mkuga, ya mbja la nyo na mbja chela. Ako nizele kutaza mga anga. Aseru soy. Nashiwa. Naya natanye ubusinzi. Ya, le ubwirika. Ne, nawe nyamufashanye n'uwo. Umbashe mu bantu, mugiye muri cyoga musimo tugende. Eh? Mugiye muri cyoga. Muri cyoga. Sawa turi kumwe, sawa turi kumwe. Ani se. Mugiye tujye kureba umuntu uri kwa muganga. Nyine umva, sino se gahunda yo gushingura kuna kintu mu mwire. Gara nico cyari kingenzi. Basi wenda reka ngubwire sister togore disanduku gusibinde turime. Nangahe? Asanduku buriya nzizi kuragutewe. Ese aresha ati reka turi. Akuzi ko mwenda kurisha. Gupima nifashe shungu yare ryama mu isanduku. Isanduku yo gukurwa mu nyogo kurara baye kurwa. Mari shibazo. Ko yo guhereza isanduku yo kazi yo. Gushingura byo na kibazo twana shingura. Uko urumva umuntu? Bamwemeye kumuha abakiriya nawe n'umfa niwe tuzamuha. Umuntu wacu ucuruza amasanduku amugurira isanduku eshatu iya kana kayigwero ubuntu oya se kandi none mushaka ingano rapfa umuntu tukamwitangura ahubwo nupfuza tubwire reka tugende tugurira tubereza isanduku akajya wibuka umuvandimwe wawe niba ari mu mihanda gutya nka desa cyaturubasa nziza ariko ako nziza cyane urabikozwe mu ntururusu ariko icya mbere ni isanduku ndayashyira kuri telefone uracyatuma telefone se kandi nayifite ariko mfite amadeni ariko urumva umukiriya amufatanyije yashyire kuyo ngo nta kibazo okay urabikora ndabikora kandi mwohereze nomero muzi rero nayo kubikora uzi ko njye muri famiye nta modoka tugira nta kibazo mbere tuziranye ukomeye bibaho rero karibu oya ukora Mwiyo miwari ya re ngana kani miwari standard. Oya iruzu, iruzu. Ok, nachiwazu? Bonjero ni mbima kumyaviri. Aluko mwana we, tuza kutora. Zawa tulikunge. Alo. Mfre, mfre zika wish. Alo. Ako sika mwje mba wari na mungire kweli. Ako ise uwe mchachuru ya jizeka hunda ya kapfa changwa kabile. Urukumgila ngolari muriko. Musinjeni mwanda kusaya mafaranga anga shinguru kwe mchua. Nunele mangaru kumgila angara kanguzi. Arabisho usi. Angara kanguzi pe. Haro. Naso mafaranga isandu kunda akore zidi. Kani namazi ukore shakomani. Tujigure tuimushire mjikari sena. Umunu wakubji. Ugonwe wihaivi nubja kumwenezi vini. Nubja mata umwenezi nubji mbuta. Nona nazuzi.
kwamaze gufata amafaranga. Basere yupfe cyangwa ubeho. Ukuri kubavanga abantu. Uwe mukecu mereze mu rwaza ariko. Umva nkubwire. Baze mu rwaza. Anga abantu batarise yego. Ndi mupfya tubone. Cyangwa kutwaye tumaze kufana amafaranga. Nakubwiye mu rwaza. Abantu ugiye gukira akaguhereza ibintu by'imbuto. None turahe. Uzo kuno meze. Niba kanguze bagiye kugabana amasambu. Tugere ku bitaro. Tugere. Tubanze tumwira amafaranga yacu ari hano. Ari amafaranga. Ari nanda ari kuri momo. Samuye. Nuni ko bayabereje kuri telefone yawe kandi barayibye. Impamvu se. Narayiyibije. Urayifite? Nari nyifite. Nyine ndagufenta. Ufite telefone? Umurongo ngira bite. Ngira nimero yayo nyamaga. Ishiremo. Kuko sindari kubonana n'umunsi n'umwe. Nunyeneshe. Mwana yanjye we. Mishi. Rusi. Mugisha bigenze bite? Mugisha bigenze bite? Mugisha kuri kufata mu mugongo bikugendekeye bite? Iyi nomero imba mu mutwe none ndebera n'izina ry'Imana. Mugenze bite? Mushiki wawe muhaye nomero ya kashipopu. Kashipopu yawe? Ukaba uri kubimwira? Uzi n'ikindi? Asa nuko twari tugiye kugura n'ubundi iracyafite umukiriya. Ndagushimura ndakaza. Iyo ni umuriro wa 200 nzawucana kugeza ryari koko. Rusine!